Abantu babiri bagiye mu ishyamba, umwe abwira undi ati: "Niduhura n'inyamaswa y'inkazi nijya kukurya ndagutabara, nawe nubona ije kumfata untabare." Undi aramusubiza ati: "Ni byiza." Ako kanya babona intare igobotse mu ishyamba. Wa muntu wari wagiriye mugenzi we inama nziza yurira igiti yihishamo. Mugenzi we usigaye hasi, ubwoba buramutaha, icyuya kiramurenga, abura uko abigenza, yikubita hasi aziba umwuka ntiyahumeka. Intare iraza isanga ameze nk'uwapfuye, iramwinukiriza, iramureka iragenda. Intare imaze kugenda, wa wundi wahungiye mu giti aramanuka, ageze hasi abaza mugenzi we ati: "Ko nabonye intare ikongorera, yakubwiraga iki?" Undi ati: "Yambwiye ngo sinzongere gusezerana n'iriya ndyarya iri mu giti." Ah, yaramujombye ati: "Yambwiye ngo sinzongere gusezerana n'iriya ndyarya iri mu giti, niko yanyongoreye." Duhere kuri uru rwenya rw'intama yarambiwe ubuzima bwo mu mujyi. Habayeho intama yabaga mu mujyi, imaze kurambirwa ubuzima bw'umujyi ifata umwanzuro wo kwigira mu ishyamba. Mu nzira igenda iza guhura n'impyisi yari imaze igihe kinini itarya, nuko isuhuza impyisi inshuro nyinshi igira iti: "Mpyisi muvandimwe, uraho urakomeye? Mpyisi muvandimwe, uraho urakomeye? Mpyisi muvandimwe, uraho urakomeye?" Impyisi insubiza intama iti: "Reka ibyo kunsuhuza inshuro nyinshi, gira icyo ukora umara inzara mfite." Intama yumvise ayo magambo itangira kwiruka, impyisi irayirukankana. Mu kanya gatoya ibigeze mu isenga ry'intare. Impyisi nayo igeze ku isenga ry'intare irahagarara, itumurira umukungugu mu maso y'intare. Intare ibwira impyisi iti: "Ese sha, usigaye utubuza amahoro no mu masenga yacu? Dore duteye umukungugu mu maso." Impyisi irasubiza iti: "Nyagasani, sinashakaga kukubahuka, dore ndimo kwirukanka ngo mfatire ifunguro ryanjye." Intare iravuga iti: "Ubu nawe ubaye ifunguro ryanjye, nigeze nkwirukankana, dore wanyizaniye, ntuze kundenganya rero." Nuko intare ibaza intama iti: "Niki cyatumye uza mu ishyamba?" Intama irasubiza iti: "Naje kubera ko ndi umupfumu." Intare irayibwira iti: "Tegura imiti gakondo unyereke ko uri umupfumu koko." Intama irayisubiza iti: "Umuti wanjye urahenze cyane." Intare iravuga iti: "Nta kibazo, ikiguzi cyose bisaba ndakibona, jyewe nta kijya kinanira." Intama iti: "Umuti ni ugutwi kw'impyisi." Intare ikata ugutwi kw'impyisi iguha intama. Intama ikoze ugutwi kw'impyisi mu kabindi k'ubuki maze iguha intare. Ntimumbaze aho ako kabindi k'ubuki kari kavuye. Intare iriye ugutwi kw'impyisi yumva kuraryoshye cyane, ibaza intama iti: "Birashoboka ko narya ukundi gutwi?" Intama iravuga iti: "Birashoboka, mwami wanjye." Intare ikata ukundi gutwi kw'impyisi ikuzanira intama. Intama ikoze ugutwi mu kabindi k'ubuki maze ihereza intare. Intare ibwira intama iti: "Birashoboka se ko narya n'uruhu?" Intama irasubiza iti: "Ndumva bishoboka cyane, mwami wanjye." Impyisi ibyumvise igira ubwoba ko igiye kwicwa maze iriruka, intare yirukankaho. Intama iravuga iti: "Niba ari uko ubuzima bwo mu ishyamba bumeze, icyiza ni uko nakwisubirira mu rugo, mbese mu mujyi." Kayo nguko. Kera intare yari inshuti n'inzovu cyane, ku buryo rwose n'izindi nyamaswa zabihamyaga ko aba bagabo bombi bari inshuti. Umunsi umwe inzovu ijya kwa mushuti we intare kubasuhuza no kureba ko baramutse amahoro. Nuko intare ibyutse ibona inzovu rwose irimo kotsa inyama z'imiranzi. Intare isuhuza inshuti yayo iti: "Waramutse, muvandimwe wanjye?" Inzovu iti: "Ese wabyutse?" Iti: "Narimo gutunganya akantu hano." Iti: "Ngaho vayo ubwo wabyutse wica umwaku." Intare yumva nta muvandimwe yagize nk'inzovu, niko guhera ko irayibwira iti: "Reka duhane igihango." Bikeba ku maboko, intare inywa amaraso y'inzovu, n'inzovu igira ityo. Intare iti: "Ninterwa uzantabare, kandi nanjye nzaza, umwanzi wawe azaba ari uwanjye." Bukeye amapfa aratera, ubwatsi buruma, amazi arakama, ibikoko byose birasohoka. Muri icyo gihe intare iba yabyaye abana batanu, ikajya ijya guhiga ikabura icyo yica, kuko inyamaswa zari zaragiye kure gushaka amazi n'ubwatsi. Hari haciyeho igihe inzovu idasura mushuti wayo intare. Bukeye rero iribwira iti: "Ko maze igihe ntazi agakuru k'inshuti yanjye?" Iti: "Ubundi ko yazaga kundeba rwose, aho ni amahoro." Iti: "Ejo ngombe mushyikeho murebe." Inzovu izinduka iya rubika. Hafi mu tunyoni, ijya mu gishanga cya Kamiramigezi, yica impongo, yishyira mu kigunira, ijya gusura inshuti yayo Ntare. Nuko ikigera mu marembo irasuhuza iti: "Bene rugo, mwaramutse?" Intare iti: "Waraye?" Iti: "Nikaze, reka ntaho uhejwe." Mu gihe ikigera ku muryango w'inzu, intare ibiguye inzovu ku gakanu, yishinga amenyo. Inzovu yumva irashize, niko gutaka ituranziza iki, muvandimwe wanjye? Intare ikarushaho gutebeza imikaka mu ijosi. Inzovu iti: "Niba ari inyama ushaka, reba muri uriya mufuka, harimo impongo." Intare irebye neza isanga koko harimo impongo y'imfizi, irarya, igaburira n'abana bayo. Inzovu iragenda. Nuko intare yisezeraho, yibwira iti: "Umbabarire muvandimwe, nari mbikoreye abana banjye." Inzovu iti: "Nta kuba inshuti n'intare koko pe." Inzovu icana umubano wayo n'intare gutyo. Ngayo.